muraho neza bavandimwe kuko mubizi cyangwa se twabiraganye tugarutse gutanga amasomo kandi ya piano kuko ariko bimeze twari twatangiye nyine tugiye gukomereza aho twari tugeze hanyuma twavuganye ko tuzaza dutanga amasomo hano kuri TV ya Muraha TV TV1 tukaba tubasaba gusubscribinga nyine kubera ko ni inkunga nziza zaba mutejeje imbere nyiri cano kandi ni byiza gutezanya imbere gutera n'inkunga ni byiza cyane hanyuma tukaba tugiye gukomereza aho twari tugejeje kubera ko twari twakoze lesson 1 cyangwa se chapitre 1 yibijanye na scales tukora kandi footnote scales muri note utugaruka turaganye kuko tugiye gukora nani version y'ama note yose rero nibyo tugiye kwiga nibyo tugiye gukora ubu nyine muri aya masaha reka tuza gutangira turaza kuzuminga clavier nyine ariyo tuza gukoreramo nyine kugira ngo twerekane ama note uko abeze bibutsa ko mugomba gusubscribinga kugira ngo muze mukomeza kubona ibikorwa byacu hafi cyangwa se ibikorwa byose bica kuri Muraha TV biboroheye ari nayo nkunga tuba tugomba guteza nyiri televiziyo kuko twese ni yacu nyiri TV ubudusigaye tuba bivuga mu cyongereza ibintu byose byabaye icyongereza sawa sawa reka dutangire kuko ariko bigomba kumera tureke gutinda uko bimeze tugiye gukora scales nyine muri make ubuzo twari twagiye dukora hanyuma niturangiza turaza gukomerezaho nyine nibindi ubuzo twari tugiye kugeramo twakoze scales tuvuga ko do re mi fa sol la si do mundyo yo ni scales kandi kabana muryo mbese ya F sharp ariyo do mi fa sol la si do kumanuka kandi do si la sol fa mi kandi uko bikorwa ni nayo ni nabyo byiza scales mu maboko intoke ari uburyo ziba zipanzemo mu buryo bikora bikagenda neza ni moso nayo hera n'uru rutoki ururwaha ni do mi fa sol urwatangiye ni narwo kandi ruzaruheka kimwe zose kandi ugahita uzijana kwanda bikora nihuta kubera kuko twari twabyize hari ari lesson 1 nibyo birimo nduza gukora kandi full note ngo biragaragaye ndabikora nihuta ko no mu moso ni kwa kundi gusa no gufata amatonamu okay sawa aho ngaho niho twagarukiye rero tugiye gukora version y'izingizi twari tumaze gukora iyi do mi fa sol la si do kugira ngo tubone uburyo dubihura kuko twaravuze ngo senti ubundi senti ihera aha muri si kugeza aha ngaha iyi niyo senti yose iyi twavuze ko ariyo senti aya mato yaha uko ari 12 ikindi nyuma y'iki agenda yikurikiranya aya akaba ariyo yaya akaba kandi ariyo yaya gukomeza ukarenga nyine ariko agenda yikurikiranya mbese bishatse kuvuga ngo ni ama octave birushana mu ma octave
uko bigenda bitandukanya rero ni nayo mpamvu twavuze ngo sentini iyi nkuko igenda irutana ivuya ha ukajaha ubugiye muri octave ya kabiri ya gatatu ya kane ya gatanu no ni mu octave kugenda uzamuka hanyuma rero tugiye gukora bijya twavuze bijanye na amavajoni buri ukuntu ufata rimwe mu buryo butatu kabiri gatatu kane gatanu kugenda zose mbese kuko ibyo nibyo bidufasha kwegeranya senti ukaba wabona ufasha gutya kandi wenda wiziye rimwe ariko wabona umuntu ufasha gutya ukabona nyine birasa nk'ibigoye cyangwa wowe warize izitandukanye n'uko rero hanyuma rimwe ni twavuze ko rimwe kanaka kugira ngo ufate indi rimwe yayo rero uhita uhindura igikumwe kikaza aho urwari bufasha urwa kabiri urwa gatatu iyo ni system nziza yoroshe mpashaka gukora hanyuma ugahita ufata ku mwisho ubundi buto busa nk'uko warekuye nepfo urumva rero yari nakoresheje ukuboko kw'imoso kugira ngo byerekane rimwe ni akanaka hanyuma kugira ngo ufate aka ikabaka kamwe kamara F sharp kandi ikabibaye garimwe imwe twari dufite noneho tubira inversa y'ingiri kandi kugira ngo tubone indi rimwe ya gatatu turarekura uru rwari rufasha ha rugaruka ha urwari rufasha ha ruza ha utoki rwari ruraha rero rurashaka mugenzi w'inote y'ibatoni ugoni rimwe ndagira ngo biragaragaye rimwe kabiri rero kabiri ni iyi ni kabiri nabwo niko tubigenza turarekura ha dufata ha ahanaha muru ruza gufata kabiri twongere kandi tubiramverse na hanga hatwereka katufata iwe kabiri ya kabiri rero ndese kabiri ni kabiri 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 gatatu niyo yiyi gatatu tuze kuhindura turuzane gutya yaha gatatu igaruke dufata urukandi rw'uru twari dufite ariyo duhongera guhindura kandi gutya kane turaza muri ubu twabikoze twihuta kubera ko twari twabikoze muri aka kanya noneho ubuzo tuhadukora ko turihuta kuri kane ni kane ariyo yitwize ubundi ni rimwe kabiri gatatu kane ni kane kuhindura turarekura uru dufata uru n'uru na twongere kandi tuze kubihindura turekura uru tusubiza aha na hano bibaye kane twari dufashe kane gatanu ariyo yiyi gatanu turekura uru tuze kuri haha kuko ari uru twari dufashe tuze kurushakira aha inyuma haheka aha twongere tuyihindura mu ya gatatu turasubira dukomeza aha yaha niyo yiyi yaha ngaha mbese ni abari kabiri gatanu na karindwi aha gatandatu ni gatandatu rimwe gatatu ni turangiza tuze kurufatira imbere kandi niyo tuze kurufatira aha gatandatu twongere tuyihindure karindwi ni iyi iyo turangize kabiri tuza kuyifatira hinyuma nuko urumva aha tuzaba tugeze kandi muri rimwe nono ni rimwe kabiri gatatu kane gatanu
gatandatu karindwi aha tuzaba tugarutse mu mikorere.